Banyarwanda, baturarwanda mwese, inshuti z'u Rwanda, dutangiye uyu mwaka mushya dufite icyizere kuko u Rwanda rwageze kuri byinshi, nubwo twahuye n'ibibazo bidasanzwe mu mwaka w'2020. Ibi bivuze ko dushobora gukora n'ibirenze igihe iki cyorezo kizaba kitagihari. Isomo twakuye muri uyu mwaka ushize ni uko iyo twitwaye neza tugashyira hamwe nta cyaduhungabanya. Twese tugomba gukomeza kuba maso mu mezi ari imbere igihe urukingo rwa COVID rutaratugeraho. Kubera imbaraga zanyu, ubushake no gukunda igihugu twese dufite, uyu mwaka utangiye uzaba mwiza kurusha uwo dusoje. Twirinde rero buri wese yite ku bandi. Mu by'ukuri iri jambo ryari ryo gusoza umwaka no gutangiza undi, naho ibindi twabivuze ubwo nabagezagaho uko igihugu gihagaze. Njye n'umuryango wanjye tubifurije mwese n'abanyu umwaka mushya muhire w'2021, uzababere uw'uburumbuke, mugire umugisha w'Imana.